Turabasuhuje kandi tubifurije kugira ibihe byiza mwese, inshuti bakunze mudukurikiranye, aho muri hose nizeye ko mumeze neza. Rero uyu munsi tugiye gutakira imboro. Iyo tuvuze ngo tugiye gutakira imboro, abantu benshi babifata uko bitandukanye cyangwa se uko bitari. Gutakira imboro rero, impamvu iyi nyigisho tuyizanye ni uko abagore benshi batazi gutaka mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, batazi kuryohereza igitsina gabo, batazi kuryohereza inyubahiro yabo. Ubwo rero uyu munsi niyo mpamvu tugiye kugira ngo tubyigeho, tumenye uburyo bayitakiramo, tumenye uburyo umuntu aba agomba kwitwara kugira ngo abashe kuryohereza umugabo, cyane ko ari ryo somo rya mbere rituma umugabo yumva anezerewe mu gihe ari kumwe n'uwo bashakanye. Ibyo rero tukaba tugiye kubifashwamo na shangazi wacu mureba wicaye imbere yacu. Impamvu yitwa shangazi, hariho abantu benshi bashobora kuvuga uti wenda ko atari mukuru se, ko atari iki. Kwitwa shangazi ni uko hari inama aba akugira wowe utabashije kumenya. Umuntu wese ukugira inama burya aba ari shangazi wawe, kuko twabyutse tuzi yuko shangazi aribo bantu bagira inama abandi. Niyo mpamvu yitwa shangazi. Rero agiye kutubwira cyangwa se agiye kutwereka uburyo bayitakiramo. Ibyo byose niwe ugiye kubikurikirana, ijambo ni iryawe. Murakoze cyane, murakoze cyane, nigarukiye. Nizere ko meze cyane, inshuti zanjye, murabizi ko tubakunda. Noneho nigarukiye. Hari abantu bamaze iminsi bambaza ngo kuki hari abagore badataka, ni ukubera iki? Muzatwigishirize ku bagore badataka. Mwa bagore mwagize kudusebya koko, mureke kudusebya. Barimo baradusebya. Biriya bintu byo kudataka ni ibiki? Ni ibiki? Umva mbabwire, umva mbabwire inshuti zanjye, biriya bintu byo kuba umugabo wawe yakurongora ugaramye nk'umutungo utavuga, ntabwo ari byo. Nongere mbabwire, ntabwo ari byo pe. Ugaramye nk'umutumba utavuga. Mumbabarire si ukubatuka nyine, nanze urugero pe, sibyo? Mbona ukuntu umutumba uba ugaramye, wowe kabyara we, kumva wafata umuntu uri kumva muri gukorana imibonano mpuzabitsina, uri kumva araryamye, nakwinyeganyeza, navuga, uri kumva harya se ubundi kambaze mbabazi, ubaye uri kumwe n'umugabo wawe mu buriri muryamye, uri kunyumva neza, muryamye, ukaba wamuvugisha cwe, ukamuvugisha cwe, ukamuvugisha cwe, ibyo bintu wabibyifata mute? Harya ubwo wowe ntiwabyuka mukagenda kuryama muri salo ra mu ntebe? Mubabwire, ikintu gishimisha abagabo n'icyo kintu kibamo cyo kuba watakira imboro, sibyo? Sinkubwiye ngo jya aho uvuga ibitavugika, uri kumva? Buriya gutakira imboro umugabo yumva ko ari no kurongora umuntu. Ariko ubaye uryamye gusa, nta kintu uri kuvuga, ameze nk'aho nyine ari wenyine. Niba uri gutakataka, oh chéri, aho ngaho, aho ngaho kure, shyira hano, sibyo? Utake. Oh chéri, ni wowe wanjye, ndagukunda, amagambo meza nk'ayo, ibintu nk'ibyo, sibyo? Ase ubwo niyo utaba uzi gutaka ngo ntigerega ni ugutaka. Oh my God. Nyine aho rwose urumva yavuga gutya. Erega buriya reka nkubwire, n'uburyo ushobora kudatakamo cyane, sibyo? Ariko ukegera umugabo mu ijwi rituje, mu ntuze mu gutwi. Cyangwa ari abana batabumva n'iki. Oh sweetie, aho ngaho chéri, yo. Uri kumva, buriya ibyo bintu birafasha pe, birafasha mu buzima, birafasha. Cyane. Sibyo? Abatabizi ntabyo bazi. Gutyo bababwiye ni ukuba mwataka gake kugira ngo n'abana baba batabyumva. Kugira ngo mwirinde ko abana bararye, abana buriya nk'urugo rw'abana b'abahungu Urugero ruryamira ntibajya bapfa amajanja. gusinzira, ntibajya bapfa gusinzira. Uri kumva, ibyo bishobora kuba kubika muri mu cyumba ukanamutakira. Yego, kandi ugataka. Kandi ugataka gake mu kinyabupfura, ariko ugataka. Cyane. Uri kumva, ntabwo utaka nyine nibaterura inzu, oh, ibyo se ntabwo bibaho, ntabwo bibaho, cyangwa ngo ujye umere nk'aho baguteye icyuma. Oya. Niba utakataka, oh, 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 yes. chéri, oh my God. Hari ukuntu uvuga oh yes, oh yes. kuganiriza, ubwo yari yagiye, ubwo yari yagiye guhura na chéri we, bahurira ahantu muri lodge. Ubwo hakaba indi lodge iri ruguru yabo. Ubwo niba harimo umukobwa wo mu cyaro n'umukobwa w'umukobwa wa he, mama yiwe, yiwe, ariko Ntabwo ari ukubera ko ari uwo mu cyaro, mwebwe rero munyafata ibintu. Niba yaraturutse, urabona ko no ku isura byagaragara ko ari uwo mu cyaro. Oh, akivugira mama yiwe. Mama yiwe, mama yiwe. Ariko nubwo yaragerageje. Yaragerageje n'akatagize. Ntaho bihuye no guceceka. No guceceka. Umva, ahubwo uwo nguwo wanamugurira, wanamuhaniye. Umugabo uri muri sentiment ntabwo ari kumva ko uvuga mama, arumva kuri kumutakenya Cyane. Kandi rero biba bintu birafasha niba ari uko bije, ariko bikozemo gutaka bitaka kuko uri gutakira umukunzi wawe cyangwa se umugabo wawe. Cyane. Ubwo abandi rero baba bari muri "baby, oh baby, oh baby", uri kumva? Uzi ukuntu amarangamutima ahubwo y'uwo mugabo ahita ajya kuri uwo ngo mama yiwe. Noneho amarangamutima ajya kuri uwo se uno n'amezi ati ntabwo yari yasakuje, yasakuje koko, uri kumva? Ubwo rero mujye mubona ngo abagore mwe muke kudusebya, mutake, mwataka ibiki, mwataka iki. Nushaka ujye uhamagara inka yanjye. Cyane. Inka yanjye, inka yanjye. Ariko umuntu aba yumva yuko uri kumwe n'abantu. Umuntu aba yumva ko bari kumwe nawe, ibyo uri arimo mubiri kumwe, muri kumwe, Cyane. mwese. Muri Uri kubyumva? Apana yo kubaha umuntu ari gukora ibyo akora, nawe uri aho wibereye mu zawe. Ucecetse, uri gutekereza stress z'urugo, gutekereza umugabo wanjye n'undi yaciye inyuma. Ibyo nayo wabujije. Rero mujye mukurikirana ibiganiro byacu mukabirangiza. Nababwiye yuko stress iyo mugeze muri kiriya gikorwa Yego, uzishyira ku ruhande. Uri kumva? Muzisiga hasi, mwaba muzisiga hasi mugakora igikorwa cyanyu. Burarega niyo umugabo abizi ko yagukoshereje, iyo muri mu gikorwa ati "Chéri, mbabara byandi nakoze, mbabara byandi nakoze," ukamubabarira, ukamubabarira, cyangwa se erega umugabo uriya nagusabye imbabazi muri kiriya gikorwa, ntabwo wazimwima. Uzimwimye wawe uri n'umugome. Ntabwo byakunda, ntabwo wazimwima pe. Mujye mumbara stress musige hasi, muhabwa wanyu kugira batazabacika, ariko mujye mureka ibyo bintu byanyu murimo batazabacika, sibyo? Ariko mutake pe, mutake wazumvisha urugero rwa mamayi, ubwo ushake muyampamagara ihene yanjye, uri kumva? Ariko cyangwa ujye umera nk'uwariye urusenda. Utyo Umuntu aba yumva ko ari kumwe n'undi rero. Biradufasha pe. Mujye mubikora uri umuntu ari kumwe nawe, rega uri kumuganiriza aba yumva ibyo uriya n'umugabo apfa kurangiza reka. Uwo mugabo iyo mwaryoheje imibonano gutyo, wamunyariye, position muzihindura, uri kunyumvira neza, mutahoze muri yindi imwe yo kugarama, wa mwana wumvishe ngo ntabwo barongora mu mwaka ugaca bagarama. Cyane, baragarama paka. Wowe wabugama ibiki? Urageraho ibiryoshye bike, mujye mukurikirana ibintu mpaka byeze murebe. Okay, ngaho rero reka tubagarukirize hano. Akaryoshye ntigahora mu itama, ariko Imana ikomeze ibaduhere umugisha. Kandi niba hari ikindi wakongeraho cyangwa igitekerezo cyangwa se inama wabagira, wayibagira, hanyuma tugasoza. Inama mbagira ngewe ni uko bajya bareka ibintu bya stress. Buriya stress ni ibintu bituma utaha umugabo wawe keya. Buriya utekereza ngo ejo umugabo yaje yasinze, atatinze, ubwo yari ari mu bagore, ibyo ngibyo ntabwo wabasha guha umugabo keya, uri kumva? Mujye muha abagabo banyu keya, stress musite hasi, mwumva ko ibyo birimo muri kubikora mubikoze mubikunze, mwumva mumeze neza, sibyo?